Abega muri hano murahari? God have mercy. Mutabare Nyamabondo. Noneho yasheze Nyamabondo, ivanye y'igari iriyo iravugira kimwe, ariko siri mu mirima yayo, iriyo iragenzura aho ku kagoroba keza. Muri cya gihe cy'akazuba kariho karengarenga, iri mu mirima yayo, ariko si ahantu twajya habonera Rwagitima. God have mercy upon us. Umwana rivingi uriyo urareba Nyamabondo ikirimo kwikora, ariko abakimbiri nangwa mwibare kuzira inyamaswa nk'iyi. Inyamaswa nk'iyi ijya mwiri bikagonga inka zikavanizamo kurumanga. Mwibare kuzira inyamaswa nk'iyi ikuraho igare ikarivuga, ikajya mu murima nimugoroba, igakoraho ubugenzuzi, ikagendaho mu muceri. Ariko menya ubwo igikeri cyashezemwo kagira akarebamo. Ariko si ubwoba kuko narinzi ngo abene gitore n'abahinda nibo bahuririye, ariko none abega bijugusemo, kandi nangwa amoko azira inyamaswa zifiteho amagezi arimo kugenda yiyongera. God have mercy upon us. Habanjemo abahinda, hakurikiramo abene gitore, abega none bijugusemo. Ariko nangwa aya moko arahuririye ni mazima, ariko abegaho noneho mwege murakimenyesheje. Urareba Nyamabondo ukundi ku igare yoka ashoberwa, yego yoka ashasha.